Tubasuhuze. Muraho, murakomeye, amahoro n'amahirwe, ishya n'amashyo. Katwika hagahita haba Hagashya. Agashya nyine. Umuntu wese avuga ati: "Nkwifurije ishya n'ihirwe." Ubwo ishya bavuze ni handi batwika. Ishya. Ishya ngiye ndumva ari inka. Ishya n'inka. Amashyo. Ariko ubwonko bwawe burimo imyanda. Wewe wafashe ibintu by'ibihatirwa by'ibitoki byonyine. Barimo bikamuroshe mu Oya, bwonko bwawe. Ahubwo bwaratobaguritse, bwabaye nka supaneti kubera struggle z'ubuzima mba nirirwamo ngenda. Ngo ishya n'ihirwe, ngo ishya barumva ari inka. Mbwira Neza. Rata. Nimbaza ngenda umutahira wabajije umuyobozi. Rubangukana bigwi, ni ubwa mbere nguhuje na Noheli. Yego. Umubona ute? Noheli se? Rubanguka. Noheli buriya rero ntabwo ngiye kuvuga ngo bwaragize, ariko Rubanguka. ameze neza ahubwo. Bwarayaze. Wenda. Rubanguka. Rubangukana bigwi, harimo ihekane bingahe? Yitwa Rubangukana bigwi. Ariko isi yari azi kwita, uzi ko iri zina ari iry'abantu ba kera. Rubangukana bigwi bivuze ngo iwabo bahoranye ikintu cyitwa ibigwi. Ni ubwo ni intuza harimo ibihekane bingahe, Rubangukana bigwi? Harimo ngu. Eh? Harimo ngu. Rubangukana bigwi. Harimo ibihekane bibiri. Kuri ngu no kuri bigwi, ngwi. Nohe, ko wagira ngo warapfumaguritse? Nakubwiye ngo naratobaguritse ahubwo bitewe n'ubuzima bwa Ah, struggle za dani. Bitewe n'ubuzima. Ya. Nohe, mbwira noneho. Amashuri y'incuke, abanza, ayisumbuye na kaminuza, none dufatira aho ngaho. Bitandukana mu byiciro. Mu mashuri y'incuke babonamo ayahe? Abanza babonekamo aya masomo? Ayisumbuye nahe masomo abonekamo? Kaminuza? Ngo mbwira, duhere ku icyiciro ku kindi. Amashuri y'incuke ni hahandi abana bakunda kuvuga ngo ni umu gardienne. Eh? Bigamo iki hariya rero? Hari abigamo ngo urukero. Uru? Urukero. Mu mashuri y'incuke. Ururo. Inyoni. Mukamana. Mu mashuri y'incuke. Eh. Hakurya tujya noneho mu mashuri abanza. Abanza. Abanza nyine ni hamwe bigamo ngo gukamera. Gu? Gukamera ntibigamo. Kurwanya amibe mu bwonko. Gatanu kabiri rimwe ni kabiri, kabiri gukuba kabiri ni kane, nayo ngayo. Mu mashuri abanza. Noke mu yisumbuye se? Yisumbuye. Bigamo iki none? Biga ibintu bikakaye. Kisekedi. Inzoga si ikintu. Omani. Ibintu nk'ibyo ngibyo. Okay, bangukana ubwiye n'amahoro ariko. Ndizihiwe cyane. Ubukwe buri kuboneka? Cyane rwose, turimo turatarama tukizihirwa kandi tugakesha. Kugaragara nk'umusaza kandi uri umwana. Ni iminsi? Uko nguku se cyangwa mu bitekerezo Ujya mu cyangwa uko maso ngaragara urakanyaraye. Yego. Umeze nk'akanyamasyo. Ashaka kuvuga ngo wagira Impamvu ngo ni ni iyihe? capati bafashe Buriya ni barazingazinga. mwese rega. Ariko se hari n'ukuntu bajya bavuga ngo harya ngo ni umutima w'ipfubyi ni iki, ngo utanga umusaza kumera imvi. Umutwe w'imfubyi se? Babivuga gute? Ntabwo Nyibutsa mbizi. neza. Nese uri Yego. imfubyi? Oya. Ahubwo Ahubwo buriya icyo umuntu ashaka agerageza gusa nacyo. Niba ndi umunyarwanda wa nyawe, ugomba kugaragara ko mfite icyo kinyarwanda. Uyu munsi ukaba ureba umuntu ukiri mutoya ukumva ko ntiyabishobora. Uyu munsi ngewe ngomba kwisanga ahantu hose, nagera muri ba bandi tungana bakanyibonamo, nagera muri ba basaza tugatarama tugakesha. Ye. Ntabwo babyita kwikuririza rimwe na rimwe? Ntabwo urajya ati kariya kana karikuririza? Oya, nanone aho ndi mba mpari kandi bakabona ko ndi uwo. Yego. Mu bukwe wagiye uyobora, nihe wigeze ukora ikosa ukumva urigaye, ku buryo uza guhabwa amahirwe yo kurikosora wajyaga kubishimira Imana? Mu bukwe? Ni irihe kosa wigeze ukora uyoboye ubukwe nka MC, ku buryo uvuga uti: "Iyo ngira amahirwe nkahabwa umwanya wo kubikosora, bitari kongera kubaho"? Ntekereza ko nta kosa ndakora navuga ngo ni ikosa rihambaye. Gusa hari igihe ushobora kugera mu bukwe, bitewe n'ikinyarwanda dukoresha ukuntu kiba gihanitse, ugatentebukwa, ukajya kure, ukaba wavuga nk'ijambo. Ritari ryiza, ukarivuga nabi bitewe n'uko ururimi rw'Ikinyarwanda hari ukuntu rutugora. Ntekereza ko aho ngaho aho byambayeho n'ubundi barankosoye. Yego. Noheli rero nawe ari kwinjira mu bu MC kubera ko afite umutoza mwiza, MC Imenagitero, uramuzi? Yego. Uriya wari ku rwego rwacu, ni umuhanga. Ntavuga ngo urundi rwego rw'abandi, oya, ntagira umugereranya nawe wundi, bitaza kujya no bikomeretsa. Ari ku rwego rwacu. Ubwo bimeze rwacu ni urwanjye, namwe n'abandi turi kumwe. Nohe, harya kugeza kuri iyi saha ntawe uraguhamagara ati ngwino ngo akazi? Nagiyeyo. Atari ahandi ku Kibuye bagukubise, hari ahandi urajya? Wapi. Nyamabondo afite ubukwe rero, tuzakugire musi. Ntabwo si yabukoze. Uwo nyine kuri 26 tunabivugira aha, niba bitazahinduka simbizi, 26 ejo bundi. Kandi Nyamabondo nabonye yarakoze ubukwe nyine akajyana azajya mu murenge none ejo bundi, azajya mu murenge Oya, inaha i ubukwe Kigali. bwa Nyamabondo bwo nabuyobora. Ngaho dusipoze ke Nyamabondo ngo vugira Nyamabondo none uti Ah, ba, ba, ba. ngaho musingira. Vugira Ikibazo ushobora kumusingiza agahita yishyira imbere. Ntacyo muvuge nyine ukuntu Ntacyo wamuyobora. musingize. Vuga ati se nasingiza iri bondo, navuga nti dore afite ibondo, azajya arya ibijumba, akubita ibiro 5 by'umuceri, avangemo kawunga. Nyine muvuge neza uti umusore wacu hariya yitwa nde amazina? Umusore w'ibigango. Wakazikoresha Nyamabondo naryo rizwi noneho. Bashyitsi bahire namwe bashyitsi basangwa, muraza mwisanga. Hari abashyitsi bahire n'abashyitsi basangwa. Hari abashyitsi bahire n'abashyitsi bavandimwe. Ngaho dufite umusore wacu. Dufite umusore wacu Foribondo. Nyamabondo. Nyamabondo. Muramubona ko ari umusore wariye yarahaze, w'ibituza byagaye. Sibyo? Ni murumuna wa Ngunda. Mvuze ko ari murumuna wa Ngunda, ntago naba mbeshye. Agiye gusaba kanaka na kanaka. Yego. Ibintu nk'ibyo ngibyo nge reka Nyamabondo ntago namusabira. Ariko ubukwe bwe ntibwananira. Okay, Noheli, twibwirire ibintu biri désorganisé, bari ibintu bimeze bite? Désorganisé ni ibintu biteguye neza cyane. Nibyo bita désorganisé. Naho ibintu mbwira ubwinshi bw'ijambo agahuyu. Agahuyu ngira ngo ni ka kandi umuntu njya nkunda kumva Abanyarwanda n'abantu bazi Ikinyarwanda bavuga ngo uyu muntu anuka agahuyu. Nyine Ni umuntu uba agahuyu, ni umuntu udahumura neza nyine, ufite umwuka utari mwiza tu. Nyine nawe mvuze ngo niba umuntu akubwiye ngo Uduhuyu, agahuyu, and so on. Nyine nawe mvuze ngo nuko bavuga ngo igishyimbo, ibishyimbo. Noneho agahuyu ubwinshi bwabwo bwahinduka? Agahuyu. Uduhuyu. Mbwira agahuyu, ubwinshi bw'ijambo agahuyu. Uduhuyu. Niko wabivuga. Twaba twishe ubwo se. Gusa Ni ubuhuyu. Ndumva hari ijambo ritajya rihinduka. Agahuyu. Uvuze ngo uduhuyu, ntibyakumvikana neza fresh. Mbese nk'abantu we ni umuntu umwe afite agahuyu, akaba n'undi ufite agahuyu, bakaba nk'abandi bafite buri Hari wese ijambo agahuyu. ridahinduka, Ubwinshi ni bwako agahuyu. Ni agahuyu n'ubundi. Mbese nyine Ndumva zaba nyine impuyu. Uduhuyu, uduhuyu. Ngo rero mu byahinduka impuyu. Zaba impuyu. Byaba agahuyu. None nyine kubaza uyu afite agahuyu wenda ko kuba yambaye imyenda itumye neza. Aha uba ufite agahuyu kuko imyenda yawe wenda yaragiye igakonja. Cyangwa nuko igikara. Oya, ko ntabwo ari agahuyu. None undi nawe afite agahuyu wenda kuba akora mu ifu y'ubugari. Cyangwa ni mucoma. Bwarigiye wenda buramukonjeraho. Cyangwa ni mucoma. None agahuyu k'uyu, agahuyu kanjye, agahuyu kawe, ubwo tubaye batatu, turaguma tuvuga ijambo agahuyu cyangwa Oya. uvuga ukundi? Baravuga ngo banuka agahuyu. Kandi uduhuyu dutandukanye twabo. Oya, banuka agahuyu. Ubwo ukaba uri mwebwe muri babiri mukaba muri impuyu. Ni uduhuyu, bavuga uduhuyu. Byavuga ngo ukiribangukana biguye risobanura turengere. Oya, njye ndumva nta, ariko njye navuga ko ari uduhuyu, ubwo twaba tubaye twishe. Baba duteranyije tukaba twishe. Ni uduhuyu. Tukaba ari uduhuyu. Ni iryo jambo nirihinduka rero. Ni uduhuyu. Agahuyu gahora ari agahuyu. Ariko urumva ko nari nabikoze, uranshurika, exactly. Bacurika ucuramye n'ubundi ugize utihagazeho. Ko wamungana. Okay, igi n'inkoko n'icyabanje kubaho mbere y'ikindi? Habanje kubaho inkoko, kuko inkoko ibaho mbere igatera igi. Kandi igi ariryo rivamo inkoko, igi ari inkoko iva mu igi. Oya, habanje kubaho inkoko, njye niko mbyumva. Gute rero niko ubyumva nawe? Igi ni inkoko. Ni iki kibyara ikindi? Habanje kubaho iki? Igi n'inkoko. Igi n'inkoko ikibanza ni igi. Kuko Gute? Inkoko iva mu igi. Kandi igi riva mu nkoko. Igi riva mu Habanje nkoko kubaho naryo. inkoko njyewe. Oya, mumbwire. Igi riva mu nkoko. Igi riva mu nkoko. Ariko n'inkoko iva mu igi. Icyabanje ni ikihe rero? Inkoko. Habanje igi. Rivuye he se? Mm? Ngeri rivuye he? Mu Igi. nyanja, ku butaka, mu kirere he? Habanje igi. Rivuye he? Rivamo inkoko. Inkoko nayo itera andi magi, avamo izindi nkoko. Iryo gi rivuye he nyine? Bari barabona ripfumutse mu butaka, riguye aho. Ryavuye mu kiyongoyongo, mu kiyoni ryavuye. Habanje inkoko. Habanje iki? Njye ariko Ubundi iyo ngeze ndumva kuri ibi harabanje bibazo. igi. Okay, inzuzi n'igihaza. Mm? Inzuzi n'igihaza. Inzuzi n'igihaza. Batera uruyuzi rukavamo igihaza. Ariko igihaza ugisatuye cyavamo inzuzi. Hanyuma inzuzi n'igihaza habanje iki? Igihaza. Ubwo habanje inzuzi, barazitera zivamo igihaza. Ibi babyita amayobera matagatifu amwe padiri ajya avuga. Patiri. Padiri ajya avuga. Reka babwire rero njye uko mbyumva. Yego. Ku nkoko ndemeranya na Noheli. Imana irema inyamaswa, irema abantu, irema ibiki byose. Za nyamaswa yaremye ndetse n'abantu ibashyiriraho uburyo bizororoka. Nk'uko umuntu akaba avuga ati hahere mu buhinja. Kuko uruhinja rwo rukura mpaka ruhinduka umugabo cyangwa umugore, rukabyara abandi bana. Ariko siko bimeze. Rero inkoko yabayeho. Ahubwo Imana ishyiraho uburyo kuzabyara, isanga bizajya bica mu igi. Ngira ngo ibyo bintu Muri make rero yagira ikivamo, niho haba havuyemo agashwi kayo. Nicyo twakavuze. Ngira ngo ibyo Ariko bintu tujya ku gihaza n'uruyuzi, ntekereza ko haba haraguye akayuzi kavuye hese, akayuzi kakagwa nko mu byatsi hariya, kamera kakazira bya bihaza bikabyara Akayuzi ibindi. ko muri bibi kamwe isona nyoko bapfaga se? Wowe nande? Isona nyoko bapfaga. Bakiri Nyamasheke ahari. Bari ibungu. Noheli, nta kibazo, twivugire. Iyo bavuze ijambo ngo patriotisme, Patriotisme. Baje kuvuga iki ubwo? Harimo parikingi. Patriotisme, patriotisme. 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 Wumvamo ijambo, wumva bashatse kuvuga iki ubwo? Ni nk'ijambo ritegeka. Ritegeka mu biki nyine? Gutegeka umuntu ngo hinga, ritegeka umuntu ngo voma, mesa, ritegeka kugira iki? Patriotisme. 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 Gindukuruho biriya bintu. Nicyo bishaka kuvuga. Ariko patriotisme ndumva ari ijambo ry'Igifaransa, kandi ngewe ndibuka ko hari igihe twigeze kwirukana Abafaransa. Patriotisme ni iki, Rubangukana Bigwi? Patriotisme ni ubwigenge. Ndi Oya, kukubaza. Patriotisme wumva bashatse kuvuga iki? Ndumva ari nk'impinduramatwara. Nawe uzaguma utyo, uzaguma mu Kinyarwanda n'uwe musi Patriotism. gucengera ngo bari ibindi bintu bikakunanira. Patriotisme, trisme. Trisme. Eh? Trisme. Tresme. Trisme, tre tre. Oya, ntabwo mbizi jyewe. Patriotisme bivuga gukunda igihugu. Ariko ubu ngiye kubikora. Ni ugukunda igihugu, umupatriote, umuntu ukunda igihugu cye. Patriotisme. Njye banyita Nawe ngo patriotisme, umupatriotisme. Cyangwa umupatriote. Patriot. Patriotisme. Okay, bavuze ngo umuntu ni umudemokarate. Democrate. Baje kuvuga iki? Yakunda demokarasi. Demokarasi ni iki mu Kinyarwanda? Ni ubuyobozi. Demokarasi iharanira ya Kongo, demokarasi iharanira Rwanda, demokarasi iharanira Zunze Ubumwe za Amerika. Demokarasi ni ijambo nyine, ni leta. Baba bavuze ngo leta Iharanira demokarasi. Yego. Nohe, uyu rero nk'umuntu ugiye kuba MC, uyu muhungu arahari nka mwarimu, ndagira ngo ugire akantu kamwe uvuga ku mazina y'inka, aze kukungana kubwira ati wenda kubivuga gutya. Siburaho. Amazina y'inka nayazi. Niyo ryaba rimwe. Hari sine. Ayo ni amabara. Hari gaju. Ayo ni amabara. Ntabyo amazina y'inka nzi. Nzi kuvuga ati bashyitsi bahire, bavandimwe, nitwa Nkunzu Rwanda Leonard. Bivugwa hagaze nk'imena gitera, ariko hagarara ko hakunda bahagaze. Bavandimwe, bashyitsi bahire mwatugannye, nitwa Nkunzu Rwanda Leonard. Njye basize ku ruhembe rwo kuyobora imisango. Bisangwa. Imisango, mbahaye ikaze na karibu. Bahita basenga, bamara gusenga ngo tuvuga ati Baba bahagaze bate nyine? Imena y'igitero. Dore muri gitenge nyine bahagaze gutyo. Agenda. Kaguru. Gutyo. Utahita se mikoro hano. Aho Manase bahagaze nk'inturi ngo Gute? Ngo Warambona se? Nitwa Nkunze u Rwanda Leonard, nkaba ari njye bahaye guhagarara imisango. Njye ntabwo mba mpagaze gutyo hano uri. Uhagaze gute? Mba mpagaze bisanzwe. Uzaze ndebe kuwa gatandatu ahantu nzaba ndi. Hehe? Umva uzaze kuvumba. Nyine ni hehe? Igira hirya, ni muri sare. Sare zitagira izina. Nyine ni muri sare. Uzaba uje kumara iki ko ariko uzaze wenda wava babona gufunza. Ari abantu bashinzwe umutekano cyane, kandi ubu ntabwo waba ukihibye. Aho se ni hehe? Yamvaye. Urumva nta hantu hamwe wagira ngo nende Mfite ubukwe kwiba. nzayobora bita muri Meza Park. Ntabwo nzaba mpari. Uzahaza Ikinyinya. Byaterwa n'ibyo uzaba. Meza Park. Byaterwa n'ibyo uzaba n'ubukwe uzaba urimo. Ari nka Ni ubwo mu anniversaire diaspora. y'abakobwa bagenzi bawe ugiye kubamenya, nta kibazo. Ese ni umukobwa wanturiwe? Oh, nyine ugiye kubakorera ibyamfura mbi. We umva noye. Bakuvuga ngo cyo bita ligne parallèle ni imirongo imeze iti. Ligne? Ligne parallèle ni iki? Ligne se ko numva ari inzira? Mu kuguha. Ligne ni iki? Ligne ni nk'ahantu umuntu avuga ati mpa ligne se y'akazi. Ligne ubundi mu Kinyarwanda ni iki? Ni business, ni nko kukurangira ahantu wakura icyo kurya, ligne ahantu wakura umukozi. Okay, none ngo ligne parallèle ni iki? Parallèle. Harimo za zindi bambara mu menyo, parallèle. Izi bayita parallèle. Eh. Ariko zigura ngahe ziriya parallèle zo mu menyo? 500,000 na 400,000, ariko urazibona. Iza occasion. Occasion se zibaho? Cyangwa ngo umuganga azigishyiramo. Bazita harya ngo? Parallèle zo mu menyo. Wowe mbwira, ligne parallèle ni iki? Numva ko ari imirongo iteganye. Yego. No biriya bishyira mu menyo babyita ngo iki? Appareil. Wabyumvise? Ntabwo ari parallèle wantu. Appareil. I? Appareil. Appareil. Appareil zo mu menyo kabisa, kugira ngo amenyo ajye ku murongo. Ni n'ubusirimu hamwe namwe n'abashyiramo bazishyiramo. Sha, nzazishyiramo. Gute se? Hano. Ugira umeze nk'intu. Kugira ngo ishinya yegerane. Wazashatse umuntu gahunda y'ingume nziza. Nzahita ba nka Meddy. Nka Ariko Meddy. indirimbo ya Meddy nimwe uzi? Iyihe se? La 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 la, oya la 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 na na, twazamutse umusozi twenyine mu bihe by'amakuba twari kumwe, ngwino nyegere uryame mu gituza burinde bucya, ngwino nyegere uryame mu gituza burinde bucya, oh la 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 la. Biriya byita gufunga feri mu ntugu harya. Cyangwa The Ben. Oya, mbwira ya bose babireba iyo ushaka. Ya Theo. Pum, pum, pum. Ubwo Imana itatuvumye nibareke kwivuna, kandi nibanabikora bazaba bata igihe, bararota inzozi z'umuruho zitazasohora. Imana ni data, ni nayo mpamvu nyizera, kuko yankunze akaramata, sigaye ndaranyirota. Bazaruhira ubusa, bazagusiga uhagaze. Ntabwo duterwa ubwoba n'ibihindaga kagoma, oya. Kanyanga si ikintu. Ariko kumva izo ngizo. Ariko hari ariko unywa n'imigongo. Hari umuhanzi nkunda. Unywa n'imigongo. Ntago akuramo imbuto. Tombe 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 tombe, sinavuga ibyo nazi kuko nawe urabizi. Follow, follow me yana, urukundo ni indwara kandi udacunze yakica nk'izindi zose. Follow me yana, oh follow me yana. Hano hari akanirimbo gashyashya kaje. Ni ukubazindera ko nta gitanda gihasigaye. Umva se akaririmbo keza gasohotse. Murayivuza utaha cyakora. Ku mazi umuriro mari mari narile kwarika. Ninde se? Kristo Yesu. Nohe, urakoze cyane, mbashimire mwihangana izuba turiganiraho, ariko nta kundi. Ni ku Murage Family TV, tuzajya Umurage tugana Family kenshi. TV. Nimba akenera Noheli muzajye muza kanabigwi uza n'ahandi hose Ariko uyu tuganire. mutipe azi Ikinyarwanda, uzajya Yewe, umuhamagara azi. Uyu muhungu Afite ndamuzi. ijwi rimeze nk'irya Rumaga. Rumaga uramuzi? Rumaga ndamuzi, musizi. Yego. Mbabwire ngo mwakoze cyane, musharinge, mukore comment, mukore subscribe, cyane cyane ibyo tubasabye. Oya, ni ukuri. Mwakoze cyane.